Merci beaucoup pour subscribe. Nous avons tumaze kupata ibitunguru sosiso murabona ngo nzisa neza uyu munsi ni ukurya ebara titangiriye icyayi cyacu turi benshi ndatekamo ikino gisafuriya ngiye gushyiramo amazi makeya nshyiremo tangawizi ariyo jinja nshyiremo amajyani makeya kubera abana nshyiremo n'akakati masala hanyuma nibimara kugwira cyane ndashyiramo amata rero ubu ngubu tugiye kwegereza tube ku buryo tugiye gutegura izi sosiso zacu zirimo akadimu turakoresha akakarapu turapa dushyiraho hanyuma tuze gushyiramo n'amazi ndimo makeya dukoresheje iyi margarine turimo za sosiso hanyuma turye kuko turashonje pe
Amoris, it 2 years are coming up. Here we give you, as your uncle and auntie and the family, we are giving you a scooter bike. Guteka ibya nimugoroba ifi ya lash file iri bujyane na mashed potatoes n'imiteja nabaye bitogosheje biri tayari biri bujya muri lash file turakoresha indimu dukoreshe bara dukoreshe black pepper n'umunyu so umuteja cyo ni igitunguru na soy sauce n'indimu gakeya so mashed potatoes yacu tuashyiramo amata nshyiramo na ka black pepper so hano ngiye kwanashyiremo bara nanga shyiremo gakeya Anarimo ibirayi natokosheje kaje mu kanya nyine nabyo mbigiye pire hano nashyiramo ka black pepper nashyiramo akadimu gakeya urabona ko miteja isa neza irahumura mu black pepper rero nguku mashed potato yanjye ukuntu nyikora nawe nzayigerageza ndaje rero ntegura ifunguro ryacu mbere ukuntu risa neza namwe Yeah, yeah, yeah.